Se Adoro. Bravo, bravo. Ya. Yewe, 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 yewe. Komera, komera. Ndakomeye, ndakomeye. Amakuru se? Amakuru ni meza. Nikoze. Umeze ute se? Inaherega nawe. Ariko mperutse kumva ngo n'ubushize waraje, nuko hari utuntu nari ndimo bituma tutabonana. Sha, narihutaga icyo gihe, ariko se ntabwo twabonye ukuntu tubonana icyo gihe. Nari mfite ibintu byinshi nari None se ntarabizi, nawe nge hari ikintu muba nakubaza. Kugira ngo uzi kuzi ko wari uje mu rugo, kubera icyo utanagize gutya ngo unampamagare cyangwa uhamagare na mukecuru. Uyitaba telefone se? Naraguhamagaye ubushize inshuro igeze nko ku 10, ntukisaba telefone, ariko impamvu ndayizi. Aha barabwiye ngo usigaye hano abantu bose usigaye ucuruza, ngo usigaye rwiyemezamirimo, abaturage bose usigaye bahereza akazi. Njya numva mu mujyi muvuga ngo abanyamakuru ngo b'abapaparazi, none nubwo barahageze abapaparazi rero. Tugende. Ni kuri radiyo wabyumvise? Tugende nanjye kangurire, dore buriya Ayakize. Wabonye amafaranga. Yewe wakajya ngo umva mubwire, nta kintu, umva si nakubeshye, umuntu wize koko ubungana imboga ku mutwe agenda avuga ngo ngurira, ngurira, mbwira ikintu kirimo aho ngaho. Yego nyine ndashimira Imana kubera ko nyine nari umushomeri burundu, ariko ni uko nguko mbayeho. Yewe, ubuzima bwo mu cyaro se we! Reka, sinari igisore, ntubizi se? None ubu ngubu urimo urabibona gute? Wenda usibye ko muri ino minsi mfite amahoro yo kuvuga. Washizemo ukuntu wari umeze mbere, twatakaje ikimasa cy'amaboko sha. Abana bameze bate? Abana bameze neza, Kigali iraryoshye ntabwo wayumva, ibyo bita ko bimeze neza cyane. Azayijya. Gusa umva nkubwire, wa mugani washatse uburyo Kigali arimo wajya. Umukecuru abyumvise. Salama. Ah, salamu toto. Amakuru se? Ni sawa. Urakomeye? Eh, ndakomeye Ariko cyane. mpora nkunyuraho uhagaze hano, aka kazi bite? Boss, akazi ni sawa. Buriya wanyuragaho nkavuga ati uriya boss ntavuga ati ni ya mijinya y'abakire, buriya ibibazo aba ari byose. Ariko ubundi akazi mu buzima busanzwe biragenda, urabona nyine to. Si wowe ubibona se? Umva rero, reka nkubwire gahunda yo kujya mu mujyi. Umukecuru neza neza niyo ngize gutya umuntu anabivugeho ndabivuga. Ubona se byanga kubera iyihe mpamvu? Ngo ubwo nyine ngo aramutse apfuye, ngo bya bintu bya kera nyine, ngo umwana ngo niwe ugomba ngo kuba ari mu rugo, ngo igihe ngo se ngo adahari, mbese nuko yaranyifatiye neza neza, yarandeze ku bantu bose no mu rusengero wumve ko yandeze. Ariko ubu ngiye ntabwo nagiyeyo nkahera ku tuntu dukeya, uribuka ibintu nari mfite hano, ubu ntabwo meze neza, ndi Kigali. Wowe itonde. Umva nkugira inama, wowe nkugira inama, ndashaka yuko tubipanga neza, wowe ukazaza yewe nzabigufashamo, hariya hari utuzi dutandukanye, hari n'umuntu uhera no ku kazi gatoya akazamuka ugasanga asoje ageze hejuru cyane. Umva, ngiye hari ikintu nshaka. Ah. Urabona umukecuru ntabwo abyumva neza, kandi na mukuru wanjye Mbanda sinzi ukuntu numva asa naho nawe ashaka kugira gute kugenda abyihunza gutya ku ruhande. Igihe ikintu nifuza ni kimwe: uzamfashe igihe nzahaguruke nzisanga bateguye amarira n'ubundi nanjye. Oya, na Mbanda numvise nawe atabyumva, nanjye reka navuganye nawe ntabwo abyumva, njye nzabigukorera, reka nzabigukorera, nzashaka uburyo ngerageza ibishoboka. Kanungu kabese kamaze kumenya. Kameze neza ahubwo se. Ubu ni agasore. Ni agasore ka umuhungu wanjye ukuntu ungana. Kuri Noheli uzamuzana. Nzamuzana cyane, umva njye kureba umukecuru umusubizeho Ese gatoya kugira ngo dore amasaha yanjye. namusangayo? Buriya nari mvuze ngo ashobora kuba wenda yaje, simbizi. Hari ahantu yari agiye gatoya. Reka. Nanga rero ko tuvugira hariya, nawe urabizi inzu bayiriramo ntabwo bayivugiramo. Oya, oya, amasaha yagiye. Mwiriwe gihugu cyane. Umeze ute, umeze ute? Icara hano. Umeze ute se mucyo? Urabona, ndabona agakwafu baguhaye ari keza. Ni mama wawe ugiye kogoshesha? Kundi usa nabi. Uvuye gukina? Ni saa ngahe se ubu ngubu? Ariko wowe wa mukobwa rero. Simbizi. Akundi. Ariko mbona wishimye uvuye he? N'inkweto zisa nabi, ntuvuye gukina umupira? Sha, umupira se umunsi mwavuye gukina umupira aba yambaye ingofero, usibye ko twanawukinnye. Ubwo se ntabwo wavunikaga bakakuvuna? Uzi imitwe yanyu yakubitaga buriya, mwe muracyari abana. Turi abana kugira ngo tumenye umupira, mwaga mukaba muwuturusha. Nari mvuye kwa kuri pfi mu cyaro, ivumbi riba ryamishe ukuntu hameze se. Wowe urumva aho uze kumvira wa mukobwa aze kunshishiriza akenda kugira ngo akantu neza, kuko nimugoroba ujya kugira nijoro harandi buke. Oya, wa mukobwa nagiye gukina adahari, umva. Ibyo nkubwiye ubikore, genda cyangwa ubikore. Nibwo umukobwa se adahari ntabwo wabikora. Ejo ni ikizamini, ubwo se ubwo ndoza inkweto, ubwo ikizamini ntacyo nzakora? Babyikorera. Oya, abana b'iki gihe ikizamini no guhanagura inkweto ntibireba. Inkweto ni iminota ingahe? Papa, ntabwo ushaka kuba umuhanga. Hasi ubundi ibintu ikizamini bicyo. Kiriya kigabo neza kugikubita. Njyewe niguriye izanjye kikaza kimenyera wowe ngore kwa Mushyo, ngo papa Mushyo, nenda kugukubita ku buryo utazigera unamenyera, umenyera. Ngende umugabo nakwigurira, njye nakwigurira, urumva? Yewe. None se rero genda wowe, urasa nabi, genda wowe, sibyo? Turoga amazi akonje. None se ni mama wawe watumye gushesha mu cyaro? Gaturebe, ariko si gaturebe. Mbwira ibyiza byanyu, uzajya uturaka akarungo kamwe kakitambika. Ushaka abagozi? Eh, kumva katitambika. Nta kintu nakwima pe. Akarongo uzagende bakagushyiremo, nibashaka bazabishyire ku murongo umutwe wose. Uze ku ishuri, oya, twebwe uzajya ushyiramo akarongo kagira ngo ariko ku ishuri. Nzabigukorera, genda ukingure urugo ndimo kumva hari umuntu ukomanga, ntabwo kumva, genda. Ngo ni kwa papa Mushyo, nanjye nzaba kwa papa Yesu Mariya. We ni abantu cyangwa arasenyera wowe. Noneho uyu mugabo ra Ibi ni iki? Wowe reka mubwire sha, njyewe nje hano ngira ngo Reba. Njye nayo mubwire ikintu kimwe. Wowe umaze kwigira umuntu ugaragaye kandi we Ase uzi mwe zukuye he? We twakiranye umupira hariya, eh? Urabyibuka? Ndabyibuka. Njye ndarabyibuka. Icara hano. Narabyibuka, narakuvunaguye. Umva mubwire. Ibigabo by'iki gihe birakira bikirata. Umva, icara hano, icara hano, icara hano mbwire nyine. We ntunankureho wowe. Icara yewe ngaho. Oya, njye ni umunyakigali, wowe wajya urwana na Marijose. Ase usigaye mu kinono? Njyewe Washyizeho njyewe nigurira, njye nigurira. n'ibitabi byose wanywe. Njye nigurira, ndi umusore ndigurira, ubana na Marijose. Marijose niyo mubana mutavugana. Ubu se baguha Marie Jose iyo mfite amafaranga ni hari igihe ntabwo njyana. Wowe niyo nguriye urashyurira. Icyo si ikibazo se kunywa ukarengera gutya? Ese ndwaye inzoga zingana gutya wowe? Njye ndigurira, njye njya ku kiyede ngakora, njye ndi umunyakigali, wowe waje Iterambere ryawe ni iri. Umva se, we waje Kigali na Aho ikoreye mu buyede yanywera, umva rero nkubwire nawe, umva se. Urangwa. Uri inshuti yanjye, mva nkubwire. Uri wowe uba mu nzu nziza nk'iyi. Inzoga z'ibintu zigukoresha. Nimba unakoresha. Ejo nutuza ugatekereza uzamenya ko ari inzoga wa mugani. Njye nanasinzira mu nzu n'igicuma. Ahubwo ni byaba byiza. Reka reka, ntunankureho. Ntunankureho. Bakuzanira utuzi basi, bakuzanira basi. Ntumamagarire cya kiboke ngo bamucyo. Reka. Mwe mucyahe. Mucyo, wazanye amazi aho ngaho? Bamucyo. Mucyo. None se maga, ureba uri gukaraba, uvuye muri bwa bucuruzi bwawe? Oya, nuko ngira ngo ndebe ko hari ukuntu naza kuruhuka mu kanya, nze kureba ukuntu najya no kuri santere kuganira n'abandi. Naho ngaho harimo andi mazi. Cyangwa se nagushyikire. Ariko se mama, Buriya rero kabanze nkubaze, ndaba nkarabanyuma, ariko hano hari isabune ibyana yo kanyagwa. Ni ukuvuga ngo reka nkubaze kuri ya bucuruzi bwawe, nta kigenda neza neza, agasha ni gake cyane, ni gake cyane. Ubu se utangiye kurambirwa? Urarambirwa? Aha ntabwo ari ukurambirwa. Harabura iki? Urabona sinanyagwa y'isabune, urabona ndakora pe, ndazinduka buri munsi, buri gitondo, nawe urabibona, ntako ntagira na nimugoroba, ariko kugeza n'izi saha 30,000 twonyine nitwo nshobora no kuba wenda nk'ukwezi dukoze neza, ntabwo dushobora nko kurenza nka 50,000. Tugabibaze nawe. Bigutwaye iki? Ihangane, reka mbanze nkubaze: iso ko yari umuzamu? Eh? Ntiyari umuzamu? Unamuka nkubwire, undebe, yabarihiye amashuri, yubaka amazu, agura n'ibindi utazi, na ya mirima yose ejo bundi nubwo nayigurishije mbarihirira, ntabwo mwize. Ariko se aburi? Bubaye uretse, reka nkwibwire, kureba ari ugutangira. Ejo bundi abakiriya ko bari kuza, Ari wowe ugenda ubashaka, ubona umuntu ngo "Karibu kiriya," ubona undi hariya agiye kugurira indi ngo "Karibu kiriya." Nkubwire pe, Umunsi njye bazizana nakubwiye ngo Umunsi birangora, bazizana. njye birangora, bikangora byonyine no kugira ngo ugende hari n'abagore banasuzugura noneho bari Reka hari. bakumenyere. Reka Reka bakumenyere. Umva, reka mbanze nkarabe, ndaza kubivuganaho nawe neza nimugoroba, ndumva utabyumva neza. Ahaha. Ubwo urumva ibyo nakubwiraga, hari igihe nabaga ndi kumwe n'abantu, twicaye ahantu turimo gusangira, twimereye neza, eba akana bakambwira bati "Mitu, mitu, mitu," naho mitu ni wowe. Ni njyewe kabisa, miti ahantu hose uzumva bavuga ati "Miti," nta wundi, ni njyewe kabisa. Ni wowe mitu. Yewe, biragenda ariko. Biracamo, ndashima. Amafaranga se yaboneka ate muri ibi bintu, ko mbona ngo ni ukohereza, ngo ni ukujya gutera? Ni ukohereza, kubikuza, ubundi ni aho ngaho. Ubundi iyo byagenze neza wibonera ayo kurya y'ibirayi. Umuhembwa muteze? Twebwe isuku rudembwa, ni ukuvuga ngo iyo wabikurije umuntu cyangwa se ukohereza umuntu, hari pourcentage runaka ibibaho, urumva. Ntaho nyigira ku gashinga, hari umuntu ushaka gushyiraho. Ni ibintu byoroshye cyane rwose. Dore wa mugozi wanjye, ariko noneho njyewe nkakubwira, ndi umunyamahirwe, nari mfite 500 mu mufuka, ni ukuri kw'Imana, none arashize, none muri n'ababosi banza ugongeho, dore cya cyagenze dore ipinda nk'uko byaba umeze utese. Urimo uranezere ku manywa se? Njyewe se, njyewe Imana yangiriye neza, mpora nezerewe, niyo napfisha mama nanezerewe, neze ko atagaruka. None se mama, Eh, buriya akora ibyo nari ndimo nkubwira ngo nkabona uransaranye. Buriya urabona we nk'abantu b'abajyambere, turiya dufaranga aritwo twakorera ko 30,000 koko? Wishwe n'iki? Ni iki kikwishe mu mutwe? Eh? Utangiye ute? Ninde ukuroze? Ninde ukuroze? Ariko magabo, uzi ko unaniye, nanakubyara barabimbwiye. Uzi ko unaniye, urananiye, urananiye. Eh? Ariko rero Ugaye umushahara nkande? Eh? Ariko mama, umva nkubwire, nubwo ngenda ndimo nkubwira, nkakubwira akababaro kanjye, njye ndakubwira ni inama nakugisha, ariko igihe buri gihe iyo ngiye kukugisha inama uhita umpagurukana, ni ukubera iki? Kuki igihe utumva ko nanjye hari ibitekerezo nanjye Ariko reka bizima? nkubaze nanjye, reka nkubaze: ubu utaramenya iyo biva n'iyo bijya, ugatangira kurambirwa, wakwihangana? Ahubwo tega amatwi nkubwire igihe utaragenda.